Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu. Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku mugoroba wo kuri uyu wa gatatu. Yego. Nuko ari ibintu bitangaje cyane. Mu buhe buryo? Ni ifoto iri gushyikirikana ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Aho ingabo za FARDC zitabaje moto mu guhunga ari mu Vertua. Yego, zahungaga iki? Byabereye ahagana he? N'ubundi zahungaga intambara yari ikomeye cyane yahuzaga M23 ndetse n'ingabo za FARDC. Yego. Muri teritwari ya Rucuro mu gace k'i Kanombe. Yego, ubwo ibyo ngibyo byabaga byagenze gute kugira ngo abo basirikare bagomba rero kurwahangana na bagenzi babo ba M23 bafate moto bahunge, byagenze gute? Ikigaragara cyo impamvu babikoze gutyo ni uko babonaga bahashyizwe n'ingabo za M23. Yego. Bikarangira n'ubundi bahunze bakuyemo akabo karenge. Yego, wenda ayo mafoto yatangiye gucicikana ryari, byamenyekanye mu binyuze mu buhe buryo? Yatangiye gucicikana mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu. Yego. Nibwo amafoto yagiye ahagaragara. Yego, ni nabwo bisabaye se cyangwa bisabaye ku munsi w'ejo kuwa kabiri? Byabaye ku itariki cumi n'imwe. Ku itariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa z'ukwezi kwa karindwi. Yego. Ubwo ni ku munsi wo kuwa mbere. Yego. Ni nabwo habaye imirwano se cyangwa bahunze nyuma y'imirwano? Ni nabwo habaye imirwano. Yego, nyuma y'uko wenda ifoto igiye hanze, kuko nani Kigali mu Rwanda ndabona ku mbuga nkoranyambaga abantu bakomeje kugenda bayihererekanya mu buryo butandukanye, abandi bayipostinga, abaturage bo ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babivuzeho iki? Baravuga ko ari ibikorwa bigayitse cyane, kuko ntabwo bakagombye kubikora muri ubwo buryo, ahubwo bakagombye guhangana n'umwanzi kugeza igihe batsindiye. Yego, bakavuga bagasaba iki kiriya gisirikare cya FARDC? Bakomeza kugenda basaba leta ko abasirikare bafite badashoboye ko bakagombye kujya bajya ku rugamba ari uko bakoze ifunzo rikomeye. None se kuba ibyo ngibyo byabaye kwiyambaza utumoto bivuze ko batakoze imyitozo? Bo, ntabwo bivuze ko batakoze imyitozo, ariko urebye uburyo babikozemo biragayitse cyane. Yego, wenda se kugeza ubu ngubu baturage bo ntibyaba byabateye ubwoba niba babonye abasirikare, kuba babona abasirikare bahunga bo babifata gute cyangwa ntibibatere ubwoba? N'ubundi byabateye ubwoba kuko iyo ubona uwagucungiraga umutekano asa naho ahunze, uhita wumva ko nawe uko byakomeye, bigatuma nawe uzingirye ukaba wahunga. Yego, kugeza ubu ngubu se mu bindi bice byifashe bite kuri uyu mugoroba wo kuwa gatatu, nyuma y'ayo mafoto ndetse n'amashusho byakomeje kugenda bisakara ku mbuga nkoranyambaga? Urebye mu bindi bice mbona ni ibikorwa bisanzwe, kuko na neza isaha abaturage batuye mu mujyi wa Goma basa naho bahungabanishijwe n'uko bumvise ko M23 noneho iri hafi gufata umujyi wabo. Yego, birumvikana bishobora gutera benshi ubwoba cyangwa se bamwe bakagira guhangayika. Mu gitondo rero batubwiye ko abaturage bo muri Rucuru bahunze, kuri ubu ngubu ubuzima bwabo bwifashe bute? Bari guhabwa ibibafasha byo mu buzima bwa buri munsi, byifashe gute? Kuri ubu n'ibisanzwe ubuzima bw'izo mpunzi zahunze zikomoka muri Rucuro. Yego. Zahungiye muri teritwari ya Nyiragongo. Yego. Nuko n'ubundi ubu ngubu basa naho babayeho mu buzima bubi, kuko bacumbikiye mu mashuri ndetse no mu nsengero. Yego. Bagakomeza kugenda batabariza imiryango mpuzamahanga ko yagira ikintu ibafasha, kuko leta nta kintu yagufasha igenda ibahereza. Yego, kugeza ubu ngubu se nta miryango mpuzamahanga yita ku mbabare, harimo Croix Rouge, HCR, ntabwo iri gufasha abo baturage bavanywe mu byabo n'intambara? Bo, ikigaragara cyo ntabwo twita abanyamakuru niba babafasha. Yego. Ariko n'ubundi murazi neza ko ahantu hakubaye ibikorwa bimeze gutyo byo guhunga, murazi neza ko iyo miryango n'ubundi iba igomba kuba ikagira ikifasha abaturage. Yego.
gusaka ariko niyo babafasha bafasha ntabwo bagera kuri hose jana ku ijana nkuko byakagombye kugenda yego birumvikana wenda hari akantu nibutse nyemerere dusubira inyuma gato kw'iyi foto uri kutubwira ikomeje kubica ku bigacika by'abasirikare ba FARDC bahunze bagahunga bifashishije moto ni ibintu bibaye nyuma y'iminsi mbike gusa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo isabye abaturage abanyamakuru ndetse n'abandi batandukanye kwirinda gusakaza amashusho ndetse n'amafoto ashobora kuba yagaragaza intege nke z'igisirikare cya FARDC kuko bavugaga ko bishobora guha imbaraga umwanzi aribo bavuga ko ari M23 kugeza ubu ngubu se ku cy'amafoto yasakaye kandi hari hatanzwe inama y'uko abaturage bagomba kwirinda gusakaza amashusho nk'aya ngaya byakomeje kubera abantu benshi urujijo kuko n'ubundi bakomeza kwenda bagaruka babigaruka bavuga ko abantu umuntu wese wafatiye iriya foto agomba gufatwa akaba yahana sinzi byakomeje kugenda bivuga ko n'ubundi abakufata ayo mafoto n'ubundi ari bamwe mu bayobozi bakorera Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yego abakomeza bagenda bavuga ko n'ubundi n'abafatiye amafoto n'ubundi ari bamwe mu basirikare cyangwa se mu bapolisi yego ubu ntabwo twe twamenya icyo leta iraza kubivugaho ku muntu ushobora kuba yarakwirakwije iriya foto yego bishobora kuba mu majwi nyamwinshi akomeje kugenda ajya ahagaragara no kuba arimo kuvuga ko umuntu ushobora kuba yafashe iriya foto nareba nabi ashobora gufatwa agahano yego birumvikana ashobora kuba hari amategeko yahonyoye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko nibibaye nyuma y'iminsi mike bihanangirije ndetse babwirwa n'ingaruka mbi bishobora kubagiraho reka dukomeze wenda n'ibijyanye n'imibereho y'abaturage muri ibi bihe by'intambara mu mujyi wa Goma niho uherereye ubu tuvugana urahagana he ubu tuvugana natembereye ahantu bita mu gituku yego ariko ubu ngiye gutaha ndahe njye ahantu bita mu birere yego nuko urebye muvuma ni yose umutekano ni wose kuko imihanda yose urebye abasirikare ni benshi ndetse n'abapolisi urebye mbese mu mujyi wagoma umutekano ni wose nta kibazo wenda iyo ugerageje kuganira n'abaturage bakubwira iki ku mirwano iri kubera mu gihugu cyabo bo ubona biba biroroshye cyane bakomeza kuvuga ngo nibura bazi imana yadufashaga yego iramishyikirano uramutse mugenzi we ukomeje kwaka ko yagirana ibiganiro na perezida Tshisekedi yego bikaba byabaho none byamara kubaho n'ubundi amahoro akaboneka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo noneho n'ubundi ubuzima bugakomeza bukagenda neza nk'uko byahoze yego birumvikana ni ibintu bihangayikishije abaturage reka tugushimire ubwo urakomeza udukurikiranire n'ibindi bitandukanye biri kuvugwa mu rukerero ukaza kutugezaho uko bizifashe turagushimira cyane